Koze nge icyo nakongeraho ndumva byinshi umutoza yabivuze ariko twe nk'abakinnyi turabizi neza yuko match yashize bitagenze neza nkuko twabye expectingaga ariko dufite indi chance ejo hari indi match yo kugerageza gukosora bimwe mu byo tutakoze neza kugira ngo tubone amanota atatu kuko ntekereza yuko nitubona amanota atatu tuzaba tukiri muri course. So ni byo tuganira abakinnyi bose barabyumva turi kumwe turavugana kuva match kirangira turavugana buri munsi turi gushaka igisubizo ku buryo match ejo tugomba kubona amanota atatu hanyuma tugakomeza turi muri course kuko habaye ikindi kitari amanota atatu ubwo urumva ko byaba bisa nkaho birangiye. So icyo nabwira abanyarwanda ni uko turi tayari ejo tuzaza nyine tuje gushaka amanota atatu bazaze kudushyigikira badufashe kuko nabyo biri muzadufasha and then I feel ko ejo tuzatsinda match ejo. Murakoze Captain. Match iheruka ibitego bitatu byawe twarayirebye twese ariko wabonaga twarazonze cyane ni kote fizike shari nawe ntabwo wagize match nziza iyo twari dusanzwe tukubona cyagenze gute cya kibazo cyari kiri bon iyo umuntu agiye mu bintu byo mu kibuga ushobora kubaza umukinnyi ngo ikibazo cyari ikihe ni ibintu biba bigoye gusubiza kuko njye sinajya mu kibuga nshaka gukina match nabi for sure iyo ngiye mu kibuga mbashaka kugira ngo ngire performance nziza njye n'abagenzi banjye pana njyewe gusa but iyo ugiye kuri individualite buri mukinnyi wese ajya mu kibuga ashaka kwitwara neza navuga ko ari ibintu by'umupira byabayeho umunsi mubi njye niko nabyita ariko ntabwo iminsi mibi ihoraho so ntekereza yuko ejo uzaba ari umunsi mwiza kuri twebwe tukaba turi tayari njyewe wenda nkumuje kucyo sidike yari akubajije ubundi ntabwo usanzwe wenda yuko ushobora kubona ekipe yose muri rusange wenda yitwaye neza wenda nk'uko byatugendekeye mu mukino uheruka bamwe bakanabivuze wenda bakavuga ngo ushobora kuba wenda ari over confidence ya resilita ekipe nasiyonari yari imazemo iminsi hari aho byaba bihuriye ntabwo ntekereza yuko habayeho over confidence kuko n'uburyo twaganiraga mbere ya match twagiye mu kibuga objectif ari ebyiri ko tugomba gutsinda cyangwa tukanganya so ntabwo wajya muri match uri gutegereza no kunganya ufite over confidence wenda icyo gihe twari kugenda dushaka gutsinda gusa so na over confidence yabayeho nkuko nari mbivuze ugiye kureba ntabwo najya gutanga wenda ingero ku bindi bihugu ariko n'ibindi bihugu byaratsinzwe ntabwo ari twe twatsinzwe gusa navuga yuko umunsi mubi ubaho twagize umunsi mubi muri rusange abakinnyi bose ntabwo twari tumeze neza turabyasima turabyemera ariko tubasezeranya yuko ejo tuzakora ishoboka byose kugira ngo ibyabaye match ishize bitazagaruka kuri iyi match nyuma yo gutsindwa muza mugera i Kigali ejo ni match yavamo last chance muri Afcon qualifiers imbere y'abanyarwanda bazaba ari benshi mesaje nari niyihe ubutumwa wowe mu by'ukuri kugira ngo ejo bazaza ari benshi mwe mwabaha ibyishimo n'abanyarwanda muri rusange mbere y'uko bakwiza murakoze nk'uko ubivuze ni last chance so numva n'abanyarwanda babyumva ko ari last chance iyo yakagombye kuba ari iyo motivasiyo yakagombye kubazana ku kibuga bakaza kudushyigikira kuko babizi neza yuko ari last chance sinumva yuko kudutererana kuri last chance yacu yaba ari decision nziza so numva icyo nabasaba ari uko bazaza bakadushyigikira nkuko bari babikoze kuri match duheruka gukinira hano bikanarushaho natwe tuzakora ishoboka byose n'imbaraga zabo numva bizagenda neza murakoze reka bagiye kwitegura imyitozo ushobora ku kibuga hariya